Ase waretse shahave. None se komeze nabi nyine, nta kuntu twakigenza? Apostle, we hear of this. None nta kuntu nakigenza? Akize. Eh? Umwana se? Ah, ntabyo mwese urigenza utari ikibazo. Nk'umwana. Hari ikibazo se? Ima. Ase chéri, undi kubona se ubirakariyemo? Ntabwo urama. Iki se? Ima. Iki? Ibyo ufite. Nta kintu mfite. Ntacyo ufite. Uramera ahangaha. Chéri, waretse. Ntabwo urama. Ese ukuntu ushaka. Ako kantu ni kabi. Urakibuka ukuntu ngewe nigiye muri sharayeri, ukuntu nigaga, aya magambo twakoreshaga, ariko irya mbere ni ankoro sha, urumva weho. It was at this moment that he knew. Ariko rwose. Ariko se papa, reka nkubaze akabazo kamwe. Mushiki wanjye we yagiye he? Ubu bose sha ukunze kubita bashiki bawe benshi. Jesu! Uzi ko Jojo amaze iminsi 3 ataba mu rugo? Ariko sha kubera ko nshaje, mfite imyaka myinshi, hari igihe mbibaza sha, umukobwa w'inzobe sha. You think say they wise? Hewe data we, none se sha yagiye hehe sha mwana? Njyewe nk'amakuru papa yure urimo kumva. Ariko papa, aha. Jesu! Ibi bikoti uba udafura, wajya ubwira abakobwa bawe bakagufurira. Weho cyo wanjye cyo ntabwo wabifore wanjye coco. Ah, uzi ko usigaye utonda inda, wagira ngo niba uri umuntu w'umusaza ungana gutya ufite inda koko. I don't want peace. Ubundi wajya ubwira biriya bikobwa byawe bikagufurira iyo myenda. Weho I cyo wanjye want cyo problems, nk'umuhungu always. wanjye w'umusore, wowe ntabwo wabifura sha, hajya muzahibira bashiki banyu gusa ngo nibo bazajya barafura sha. Ariko se papa, Tuteranwa, tuteranwa, tuteranwa. Reka nkubaze. Ubu ngubu nimba bashiki banjye batafata umwanzuro ngo bagufurire iyo myenda koko, bagufurira imyenda. Ubu se ubu ngubu bivuze ko bashiki bawe bose nibashaka bagashinga ukahashigara wanjye cyose, ntabwo uzajya uramfurira sha? Erewe. Ntabwo uzajya uramfurira. Nkagufata nkagufurira. Apo, uyatayemo. Ariko reka nkubaze ubundi papa. N'iki mbaza sha? Niba ureba neza, Jojo umuheruka mu rugo ryari? Hajya sha, zaza ni wa mukobwa sha n'igitugu sha. Sha arega sha, kubera ko nshaje mfite imyaka myinshi, ndibagirwa sha, ndibagirwa. She what? Arega sha, narabarije maze igihe kirekire sha, imyaka 125 n'inusu sha. Funke! Nirabo ryose. Okay, reka nkubaze, kankwibwirira akantu kamwe. Ngewe ndavuze nti urabona sinzi mu muhanda ndimo kwigendera, ntago nari kugucaho ntakubwiye. Uriya mukobwa wawe Jojo, ejo bundi naramuka azanye gwadigi mu rugo, urimo akaramuka. Ugeze ngo ukesha ngo ukesha. Gwadigi. Gwadigi, gwadigi sha. Ngwino hano, buretse kugira ngo ubyemere, reka mbaze umukobwa biga. Yewe data we. Ngwino hano rero. Gwadigi. Gwadigi. None sha gwadigi ni ikidipe ni iki? Aha papa, ngwino, ngwino. Gwadigi. Umarire. Ni iparasha sha ihaze ni iki gwadigi? Oh, no. Amakuru? Uriho mwenda wanje w'umuturanyi wanje, yego, mwenda wanje. Uyu mukobwa si umuturanyi we, si n'inshuti ye. Fofo, simwigana Jojo, ntabwo mwigana Jojo, barigana. Jojo aheruka mu ishuri ryanyu ryari? Nta nubwo muheruka. None se ikibazo ngize utamuheruka nibura Ntabwo nagize ngo wenda. wabuze he, wabuze minerval yo kuza ku ishuri. Reka nkubwire, nagurishije mu gatondo, ngurisha n'amati ya wesi, nsigarana icyumba ndaramo cyonyine jyewe na mukampa ikigo cy'iwanjye. Oh, no. Mu ishuri, ahubwo sinzi ikibazo afite. Ukabubwira rero uwo musaza, ndebera umusaza ungana gutya. Ahubwo siko mbona ari kubyinisha, afite icyo kibazo. Ibida biramwishe. Buretse. None se ahubwo nimba idasubije byakora iki? Buretse inda tuzimuretse sha. Uyu musore mugenzi wawe niba mwirakundana ntabwo mbishe, arabwiye ngo jojo janjanira gwadege, kubaho uri umunyeshuri wenda ukaba ugira umuto ufite ubwenge, gwadege ni iki? Ndagira ngo usobanurire. Oya, yarashatse kukubwira ngo Jojo nimba adaheruka mu rugo hano ku ishuri nta gakino, azaza afite inda atwite. Urumva? Umukobwa wanjye Jojo yavuze ko ashaka koga imodoka n'indege. She what? Shagiye kuja Azaza Canada. atwite. Yewe nduga mushaza, umukobwa wanjye aramutse atwaye inda, nanjye mukankwana namutera indi y'akarengo sha. Urumva njye kubera ubusutwa umusaza asigaye agira, sigaye It was at this moment that he knew. Tekereza umukobwa we akava mu rugo akagenda ngayo atatashye saa 12, saa 2 ntaba ari amba. Ubwo rero wa mukobwa we, reka nkwibwirire, sigara umubwira ibyo mukobwa. Njye mfite gahunda nyine, ndagiye. Ariko Umuhungu wahubwo. Reka nkubwire Utababwira sha nawe bashiki bawe Bingo. ngo bamufurike. Sha mwana we, Afite n'umugore. ndebere reka sha mwana we, reka Ati umugore nkubwire. washatse ngo asaze. Mwana we, Mube mubivugana. reka nkubwire rata mwana we, ukuntu njyewe umuhungu wanjye Binga ari ikigoryi, ari n'igicucu. Ntako ntamuguriye na moto naramuguriye, namanje kumugurira igare, ariko sigaye ndujugura ngo nambaye ngo imyenda ngo ngirashaje ngira imeza. Usha bashiki be nibamara gushaka bishatse kuvuga yuko atazigera mfasha. Wandetse njye ntabwo nari nzi ko Urabikora ntabyo ukora, bwira vuba. Ariko se papa, reka nkubaze akabazo kawe. Ndimo kumva mushiki wanjye we yagiye he? Urabikora ntabyo ukora, bwira vuba, bwira. Chéri, waretse nakubwira. Chéri, waretse. Uretse nkubwire. Chéri, waretse. Uzi ko ugiye kumenyera na rinete. Chéri, waretse. Waretse ariko. I want problems always. Ariko Mana yanjye, ese ubu ni igiki cyatumye nza guhura nawe ubu? Chéri chéri wandetse. Chéri wandetse. Ese wowe, chéri wandetse. Chéri wandetse. Chéri wandetse. Oh shit! Oh shit! Jesus! Wagisaza wowe, uza wisanga urisanga mu Umukobwa wanjye wanjye we. Oh shit! Oh shit! Uri kumva turi umukobwa sha, maje umukobwa wanjye maze iminsi naramucace, niko sha, umukobwa wanjye maze iminsi naramucace. Uraza wisanga mani. Wajya tutu we sha, uzashaka nanjye sha. Kwica we. Urumva sha, ndawe rwose jojo wajya tutu we, kumva nk'umukobwa. Mumu man! Uri kunkubita ku mukobwa wanjye sha. Wetin be this? Wetin be this? Ngira gukubura wigira kugenda gutwara. Wetin be this? Jesus, Jesus. Twese baho. Nana bavuma sha. Papa.